Abatuye mu mujyi wa Kigali bavuga ko ikiguzi cyo gushyingura gikomeje guhenda kuko bisaba gutanga amafaranga ku bintu byinshi birimo isanduku yo gushyinguramo imodoka ijyana umurambo ku irimbi ikiguzi cy'imva n'ibindi n'indi mihango ijyanye no gukaraba abahanga mu mitekerereze ya muntu bo bavuga ko abashyingura ababo badakwiye gusesagura bagakoresha umutungo muke bibuka aho abonya kwigendera asize kwigira isa na mbonye umuvunyi Janvier badutegura inkuru irambuye uwawe yitabye imana nta yandi mahitamo abasigaye uretse gushaka uko yashyingurwa mu buryo bw'iyubashye abisaba amafaranga yaba menshi cyangwa make kuko byinshi bikenerwa muri uyu muhango bigurwa Gasarabwe Shabani na Mugaba Dorfe batanga serivisi zo gushyingura zirimo amasanduku bagurisha n'imodoka zitwara abagiye gushyingurwa ku marimbi Mu mujyi wa Kigali izi modoka usanga ikodeshwa make ari 20,000 by'amafaranga y'u Rwanda mu gihe abafite ubushobozi bakodesha ku rubiyari 50,000 by'amafaranga y'u Rwanda guhera ku 20,000 ku isanduku kugeza ku 200,000 isanduku urayibona jewe nibundi ndabaza ngura imbaho nkazibaza ukwibaza muri MDF nimba ari ribuyu ni ribuyu nimba ari muvura ni muvura cyangwa se ndagereveriye ko tuba tuzifitemo imodoka zo burya zibari zimwe ntatandukana baririmo cyane gushyingura mu mujyi wa Kigali mu 50 urayibona iyo serikere ari abatabasha kuyibona buryo nyine tukaba twayiteranya kitumuwe kuza sanze zikoze aho ngaho urebye nyine iciriritse kugura 60-35 kuzamura n'urubaho ukozemo Gushyingura n'umuhanga abatuye mu mujyi wa Kigali bemeza ko kuko rudafashijwe n'abandi muri iyi minsi byakorwa n'abake kubera ikiguzi bitwara. Bavuga ko kugera ku irimbi imva shyingurwamo n'indi mihango irimo gukaraba bitajya munsi y'30,000 ku badafite ubushobozi. Abakiri bo bashobora gukoresha hejuru ya 5,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Isanduka, amashoka yo kumushyiramo, mbega n'ibyo byose bisabwa. N'imodoka. Aha, ntiwayabona. Ari we wenyine ntawe wabona. Umuntu ufite mikoro ni 1,000,000. Utayafite wenda twahagara nk'uko 300,000 yo gushyinguza umuntu wawe hari igihe umuntu aza ubona ari umukene pe ukabona gufata sirikeri wenda yapfushije umuntu ari kwa muganga akagira amafaranga yo kwa muganga bamuca n'imodoka ugasanga ni ibintu bihenze ku ruhande rumwe hari ubwo byaba bigoye ariko nanone umuntu ashyingura bitewe n'urwego n'ubushobozi afite rwa rwego rw'umuryango uburyo umuryango uhagaze nibyo bigena uburyo umuntu wabo ashyingurwa gushyingura umuntu mu cyubahiro nabyo nibyo ni indangagaciro za kinyarwanda zo guhesha umuntu agaciro hari aho bisaba n'indabo zo gushyira ku mva nazo ziri hejuru y'150,000 by'amafaranga y'u Rwanda ku bafite ubushobozi ariko hakaboneka n'izishobora kugura 1,000,000 bitewe n'ubwoko bwazo Rutagengwa Isimbi Francis azicururiza Remera mu Giporoso. Iyo baje ari benshi bakagura indabyo bose tuvuge bashaka kugura nk'indabyo z'ibihumbi nk'150 bashyingura umuntu umwe. Sha izi ndabyo ziba zihenze n'abantu bazigura uretse wenda kuvuga ngo nuko umuntu abagize ibyago ariko birahenze. Amarimba rutanwa mu biciro bitewe n'ubushobozi. Irya Rusororo mu karere ka Gasabo n'irya Nyamirambo muri Nyarugenge. Hari abagura imva asaga 2,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda bitewe n'ubushobozi bw'umuryango w'uwitabye Imana, ariko hakaba nayo 20,000 kuzamura. Umuyobozi wa kampani icungira imbere ya Rusororo Nkusi Aserime avuga ko hari n'abahabwa y'ubuntu iyo byemejwe n'ubuyobozi. Abantu bafite ubushobozi bwisumbuye. Aho hantu rero imvira cukurwa ikubakwa na broke sima igakorerwa finissage y'amakara imbere igashyingurwamo ikamenerwa beto nyuma ikazakorerwa finissage y'amakoro hari umuntu uzakaka tente nini y'abantu nk'igihumbi akaka intebe y'igihumbi zideko ukuntu zigize gute icyo gihe hazamo kugenda costinga bitewe n'icyo yadusabye ebyiri 500,000 bitewe n'ibyo yasabye hari n'ibyo tudafite bisaba ko tujya kubikodesha hanze nitujya mu rwego ruciriritse rwo hasi kubijyanye n'ibiciro birimo ibyiciro bitewe n'uburyo abantu baza nyine nibyo natangiye mvuga kugeza no ku muturage utishoboye kuko iyazanye icyangombwa gitangwa na n'inzego zibanze tumushyingurira ubuntu
professeur Vincent Sezibera umuhanga mu mitekerereze ya muntu akaba n'umwarimu muri kaminuza na Sheikh Gatete Musa umumenyi mu idini ya Isilamu basanga abashyingura babo badakwiriye kwigora bagakora ibijyanye n'ubushobozi bafite bibuka ko hari nabo nyakwigendera asize iyo umuntu yumva yakoze byose byangombwa akumva ko ntacyo atakoze mu gutegura no guherekeza uwe biramufasha kuko asigara nta ngingimira nta pfunwe yumva ko yamuherekeje neza n'abantu baranabivuga ubwabo bakavuga ngo yamuherekeje ibyiza ko tujya dukora ibiri mu bushobozi bwacu ndetse n'abandi bakadutabara kugira ngo tutaremererwa kabiri turemererwa n'agahinda ko kubura uwo twabuze ako none n'ibikenerwa bikaza kugutwara ikiguzi nanuka zasigara uremerewe urugero nk'ubu ngo muri Islamu ntitabye imana ntago yaba ari umukire yaba ari umukene nta uhangayika ngo yapfuye ngo se biragenda gute gushyingura nk'ibyo nakubwiye na wa mwenda twambika uwitabye imana ari imva n'izindi gahunda zose zishobora kutarenza yemwe n'ibihumbi ijana ntibigeramo mihango yose byose no gushyingura birimo ukumva rero ko hari icyo bifasha mu bukungu umukene biramworohera hanyuma n'uvita amafaranga nawe ntago byaba ari byiza kuyasesagura nge niko nabyita mu mbabarire ntabo yarasise bagasigara wenda mu kibazo bihagakoresheje umutungo mukeya hanyuma undi usigaye ukabafasha abasigaye mu bindi byabafasha Iremera mu karere ka Gasabo by'umwihariko mu Giporoso ahazwi nko mu Kivumu ni hamwe muho usanga ubucuruzi bwiganje bw'indabo by'umwihariko indabo zikoreshwa mu bihe byo gushyingura niho abahacururiza batubwiye yuko izi ndabo mu by'ukuri zihenda kuko ururabo rumwe gusa ushobora kurugura ibihumbi icumi by'amafaranga y'u Rwanda bamwe bakavuga bati uwawe cyangwa se uherekeza wawe witabye imana ntacyo utamuha kuko narenze ibihumbi icumi ushobora kuyatanga kwigira isa Televiziyo Rwanda I Kigali